hanyuma Petero niho yateruriye amagambo aramubwira ngo menye neza kwishobora byose itarobanura ku butoni. Menye neza kw'Imana ishobora byose itarobanura abantu ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Uyubaha Imana yarangiza akagerekaho gukiranuka Imana yo mu ijuru iramwemera mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane muvandimwe, nguhaye ikaze mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe n'intambara Emmanuel. Ariko mbere ya byose ndashimira nciye bugufi cyane abantu dukomeje kubana muri uyu mwuga. Ndashimira abantu bakomeje kugenda bama courage, ndashimira abantu bakomeje kuza muri comment bakama courage bati mukozi w'Imana komeza ijambo rya utugezaho ry'Imana riratunyura. Ndimo ndashimira rero buri muntu wese mu rwego arimo mu izina rya Yesu. Hanyuma nk'uko bisanzwe mumfashe kugira ngo tubashe kwamamaza ijambo ry'Imana turigeze kumera y'isi. Munyemerere dusome ijambo ry'Imana dusanga mu byakozwe n'intumwa, igice cyaho ni icya 10 ku murongo waho 34. Ibyakozwe n'intumwa ibice 10 ku murongo wa 34 haranditse ngo Ibyakozwe n'intumwa 10:34 yaravuze ngo Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Aya ni amagambo tujye kuganiraho. Aya magambo Petero yayavuze byagenze gute? Yayavugiye hehe? Kuki yayavuze? Aya ni amagambo cyangwa iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyanditswe n'umukozi w'Imana Dr. Luka. Acyandikira arimo atanga amakuru, arimo avuga ibyo Yesu yakoze, arimo avuga imirimo n'ibitangaza Yesu yakoze, yandikira umugabo witwaga Teofilo. Arimo amubwira amumara impungenge kuko ivugabutumwa ryari rihinduye isura i Yerusalemu ubwo Yesu yaramaze kujya mu ijuru, abigishwa bahawe umwuka wera. Ijambo ry'Imana ritubwira iki rero? Ijambo ry'Imana hano dusomye ibice 10 ku murongo waho 30 kumanura cyangwa se 10 uhereye ku murongo wa mbere hagaragara amakuru ya Petero, hakagaragara amakuru y'umugabo w'Imana cyangwa se umusirikare witwaga Kornelio. Hanyuma imirimo y'Imana yakoreye aha hantu niyo tugiye kuganira. Ijambo ry'Imana ritubwiye iki rero? No, Kornelio yari umusirikare, yari umugaba w'ingabo z'umutwe witwaga Italiana. Kornelio agakunda Imana ariko akorera na leta. Yakundaga Imana ndetse mu buzima bwa buri munsi yasengaga ubudasiba nk'uko Bibiliya ivuga. Bibiliya tubwiye iki rero? Nubwo ngo arimo asenga saa 9 marayika mubonekera ku mugaragaro, araza amubwira amagambo agera kuri 2 tugiye gushingiraho tuganira mu izina rya Yesu. Yaramubwiye ngo Kornelio we, ubuntu bwawe n'imirimo yawe cyangwa se ubuntu bwawe n'amasengesho yawe, ubuntu bwawe n'amasengesho yawe, amena, ubuntu bwawe n'amasengesho yawe, ubuntu bwawe, amena. Ndimo ndashaka kuvuga amagambo marayika yabwiye Kornelio. Yaramubwiye ngo yewe Kornelio we, ubuntu bwawe n'amasengesho yawe byabaye urwibutso imbere y'Imana. Ndimo ndashaka kuvugana nawe muvandimwe, ndimo ndashaka kukubwira iki kintu, ndimo ndashaka kukubwira kugira ngo ubimenye neza. Niba ukora neza imbere y'Imana birandikwa, niba ukora nabi imbere y'Imana birandikwa. Bibiliya iravuze ngo ubuntu bwawe n'imirimo yawe n'amasengesho yawe byabaye urwibutso imbere y'Imana. Kornelio yikubita hasi yubamye ayoberwa ibibaye kuko marayika yaraje amutunguye. Aramubwira ati tumiyopa hari umugabo witwa Petero, umubwira aza gusange ibyo ari buze kukubwira biragukizanya n'abawe mu izina rya Yesu. Ndimo ndashaka kukubwira muvandimwe, ikintu cyose ukoze kandi ukagikora ari cyiza imbere yawe byanze bikunze kizakugaruka ari cyiza. Ikintu cyose ukoze ukagikora ari kibi
byanze bikunze kizakugaruka ari kibi. Imana yacu ntango inegurizwa izuru, Imana yacu ntago inegurizwa izuru. Ibyo ukoze ukeka ko ubikoreye abantu, ariko biratinda bikabyara, biratinda bikagaruka, biratinda bikaza. Bibiliya ivuze iki? Iravuze ngo ubuntu bwawe, uburyo ukunda abapfakazi byaranditswe imbere y'Imana, uburyo ukunda imfubyi byaranditswe imbere y'Imana, uburyo ki ukunda inshuti n'abavandimwe byaranditswe imbere y'Imana, uburyo ki utirengagiza abantu byaranditswe imbere y'Imana, uburyo ki ugirira neza abuyoboye byaranditswe imbere y'Imana. Ndimo ndashaka kukubwira aya magambo, yewe wa musore wunkurikiranye, ibyo ukora birandikwa. Yewe wa mukobwa wunkurikiranye, ibyo ukora birandikwa. Yewe wa mama wunkurikiranye, ibyo ukora birandikwa. Yewe wa mugabo we uri ahantu runaka, abantu batakureba bakuzi, ariko Imana yakuremye irakuzi kandi iri kumwe nawe, ibyo ukora birandikwa. Bibiliya ivuze iki? Iravuze ngo ubwo Koroneliyo yari aho amaze gutuma Petero, reka nsimbuke nkubwira aka kantu. Petero ageze i Yopa, yari azi neza yuko umurimo w'Imana, Imana yamutumye urangiye, naho ubundi hari umuntu uri kumwe n'Imana, imirimo ye ndetse n'ubuntu bwe Imana yabyibutse, isanga bitari burangiriraho kuri Petero. Akazi karakomeza. We yarazi yuko akazi karangiriye i Yopa, agiye gusubira mu ntumwa. Kumbe hari umuntu womatanye n'Imana mu mikorere n'imivugire, ndetse birimo biragaragara. Bibiliya tubwira ngo yari umusirikare wayoboraga umutwe ugizwe n'abantu 100. Bivuze iki rero? Bivuze ko aba bantu yabayoboraga neza, aba basirikare yabayoboraga neza, aba yarayoboye yabayoboraga neza. Ni ukuvuga ngo Bibiliya yatubwiye ngo ubuntu yagiraga ndetse n'uburyo yashishikariraga gusenga Imana byahindutse urwibutso imbere y'ishobora byose. Imana imugirira neza, imutumaho marayika. Ndimo ndashaka kukubwira iki muvandimwe? Petero ageze kwa Koroneliyo, umva amagambo yamubwiye. Yaramubwiye ati urabizi neza, uzi neza ko abayuda tunena, ntabwo nari nkwiriye kuba ndi hano, ariko kuko Imana yansabye kuba ndaje, ni iki gitumye umpamagara? Koroneliyo yamutangirira inkuru y'ukuntu yabonye marayika ku mugaragaro, akamubwira message ikomeye nshaka kukubwira. Ndimo ndashaka kukubwira muvandimwe, wikita ku bantu, wikita ku bintu runaka. Wowe ikintu cyambere usabwa, kora neza, kora neza, uyobore neza, ibyo ukora byose ubikore neza, kandi byanze bikunze urabikuramo inyungu. Amutekerereza ukuntu marayika yamubwiye, abimubwira neza. Aramubwira ati rero yambwiye ngo nugera hano hari icyo ugiye kutubwira. Hanyuma Petero niho yateruriye amagambo, aramubwira ngo menye neza kwishobora byose itarobanura ku butoni. Menye neza ko Imana ishobora byose itarobanura abantu ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Uyubaha Imana yarangiza akagerekaho gukiranuka, Imana yo mu ijuru iramwemera mu izina rya Yesu. Ndimo ndashaka kukubwira muvandimwe, muri uyu mwaka 2025 itoze kubaha Imana. Witoze kubaha Imana mu byo uvuga, witoze kubaha Imana mu byo ukora, witoze kubaha Imana mu kazi ka buri munsi, witoze kubaha Imana no mu myambaro wambaye ihesha Imana icyubahiro. Ukubonye kubonemo imirimo myiza, ukubonye kubone kuri w'icyitegererezo, ukubonye kubonemo yuko uri umugabo w'ubuzima, ukubonye kubonemo ko wamubera roro modo, ukubonye kubonemo ko yakifuza kugenda nkawe. Bibiliya iravuga ngo, ivuze ikintu gikomeye, iravuga ngo menye neza ko Imana yo mu ijuru. Uyu ni Petero ubivuga, arimo arabivugira imbere y'umusirikare, arimo aramuvugira imbere y'abatware, arimo arabivugira imbere y'abakomeye. Bumva neza icyo arimo avuga. Aravuga ati menye neza, uyu munsi ndasobanukiwe, nabanye na Yesu imyaka 3 n'igice, ariko iyi ngingo nari narayisobanukirwa. Nakoranye n'Imana, nabonye Imana ihagurutsa ibirema, nabonye Imana izura abapfuye, nabonye Imana ikora imirimo ikomeye, nabonye ngenda hejuru y'amazi ndi kumwe n'umwami wacu Yesu Kristo, ariko iyi ngingo nari narayimenya. Menye uyu munsi
nsobanukiwe iki kintu gikomeye. Menye ko umuntu wubaha Imana agagerekaho gukiranuka, byanze bukunze Imana ishobora byose iramwemera. Urifuza kwemerwa n'Imana? Urifuza mu bikorwa byawe bya buri munsi kwemerwa n'Imana? Urifuza ngo niyo waba ucuruza kwemerwa n'Imana? Urifuza kuba niyo waba uri umuyobozi runaka nk'uko Koruneliyo yari umugaba w'ingabo yayoboraga abasirikari 100 akabayobora neza akemerwa nabo na rubanda? Urifuza ko nawo uburyo bamwemeraga nawe bakwemera bikagereka ko Imana ikwemera, yamara kukwemereka kwemeza abantu? Ndimo ndashaka kukubaza muvandimwe, urumva ushaka kugera ikirenge mu cyande? Urumva ushaka kugera ikirenge mu cya Koruneliyo? Urumva ushaka kugera ikirenge mu cya Petero kugira ngo Imana ikwemeze? Urumva ushaka kugera ikirenge mu cyande? Bibiliya iravuze ngo menye neza, nsobanukiwe neza. Urifuza gusobanukirwa kugira ngo njyewe uri hano ngusobanurire? Nuramuka witwaye neza, ibyo ukora ukabikora neza, ukagerekaho kubaha Imana, ibyo ukora ukabisobanura neza, Imana ishobora byose izakwemera. Nimara kukwemeza ikwemeza abantu. Iyi Imana yakwemeye ikwemeza abatakwemera. Iyi Imana yakwemeye ikwemeza ibigupinga. Iyi Imana yakwemeye ikwemeza abakubona yuko uri insuzugurwa. Kuko Bibiliya itubwira iki? Koruneliyo nuvuga ngo Petero nta mpuhwe yaramufitiye, yaramubwiye ngo twebwe abayuda turanena, ntabwo nifuzaga guhagararana nawe, sinifuzaga kuganira nawe, ariko Imana kuko yakwemeye, Imana irakunyemeje. Mu izina rya Yesu ndashaka kukubwira aya magambo muvandimwe: Imana ishobora byose, itoze gukiranuka, witoze kugendana n'Imana, byanze bikunze Imana nikwemera izakwemeza abantu. Shalom, shalom.